Dutangira agafilme kacu k'uyu munsi batereka umugore uri gafi kanjye ukagarure, nuko ataravuga byinshi kakana kagahita gashimira nyina ati mama urakoze cyane rwose kuba umpaye kano gafi nifuzaga. Ubona ko rwose akana katazi ibiri kujya mbere. Nuko wa mugore arangije agahita yihindukira akabwira wa mugabo ubona akamwinginga ati nyakubahwa rwose ndakwinginze, uyu mwana ni isabukuru y'amaka nziza cyane bigaragara ko yari y'umukire. Nuko umugore muri ako kanya ubona ko atunguwe cyane agahita ashaka ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yacika uno mugabo. Arangije agahita amubeshya ati dore hariya rwose iduka ryawe riri kwakamo umuriro. Nuko wa mugabo arebye wa mugore amaze kubona wa mugabo arangaye agahita afata akakana ke rwose bagahita birukanka akabwira ati reka twebwe twirukanke kano kanya. Ndetse muri ako kanya wa mugabo rwose agahita abona umugore ari kumubeshya agahita yihindukira akaza amwirukankana rwose muri make agiye kuba yamuhagarika kugira ngo abashe kuba yamuhereza ka gafi ke. Ntibyatinze muri ako kanya kumbi ka gafi rwose kari kinjiye mu modoka hari harimo umugabo w'umukire. Ubwo rero yasashi yarashe rwose amazi yari arimo agahita yikubita ku ikote ry'umukire wari wicaye muri ya nyakubahwa twara imodoka vuba vuba kugira ngo twirukanke tuve hano. Amaze kuvuga gutyo kakana rwose kagahita kabona ka gafi wa mugabo aragafite, arangije agahita avuga ati gafi kanjye rwose ndi kubona ari wowe ugafite. Muri make ari kumubwira ngo akamuhe. Ntibyatinze wa mugabo arangije agahita akamuhereza agahita akomeza kuvuga ati mana nyagasani ikote ryanjye rwose riranduye. Ataravuga byinshi wa mugore agahita avuga ati twara rwose kano kanya icyo dushaka no kuva hano, ibyo ngibyo rwose ndaza kubyitaho mbikemure ntugire ikibazo. Ntibyatinze rwose wa mugabo wari uri kwirukankana wa mugore yaraje agahita abona rwose bamaze gufunga. Nuko agahita polisi arangije agahita akomeza kwivukisha ariko bahamagara ati nta nubwo rwose ndafata agafi kanjye ahubwo rwose n'uwo mwana wawe ndamufata. Muri make ubona ko afite gahunda itari nziza ko na kariya kana rwose leta akajyana. Ntibyatinze muri ako kanya bageze mu rugo rwose ka kana kagahita kaza rwose kabereka kagafati reba rwose mugabo aka gafi rwose karasa neza cyane. Kumbe wa mugabo rwose bari bamuhaye isume kugira ngo bagende batunganye imyenda ye. Nuko muri ako kanya wa mugabo ubona ko rwose atisanzuye ari kumwe na wa mupolisi agahita akomeza kuvuga ati dore nguriya hariya rwose uriya ni wa mugore wakibye. Ntibyatinze muri ako kanya kakana rwose kagahita kaza ubona ko gafite ubwabo kagahita kajyana rwose kagasanga nyina. Nuko nyina muri ako kanya ubona ko ashaka rwose kuba yavugana na wa polisi kadabona ko atari kuva ibyo umupolisi ari kumubwira. Arangije agahita abwira wa mugore ati ngaho rero mpereza ifi yanjye kano kanya cyangwa se amafaranga yanjye. Ubona ko rwose mwene turiya dufi aba ari udufi duhenze. Nuko muri ako kanya wa mupolisi bitewe na wa mugabo ibyo yari amaze kumubwira ko umugore we rwose yibagiwe kwishyura, arangije agahita ababwira ati ok aka kanya rero mufite kwishyura amafaranga y'uno mugabo bitarenze uno munsi. Muri make yahise abahereza amasaha abasha kuba yamuhereza ibiryo ndetse n'ibintu byose kagafi ka wa mwana rwose gakeneye kugira ngo kabashe kuba kabaho. Ntibyatinze muri ako kanya aribyo gikomeje kuba yamusobanurira. Nuko wa mugabo muri ako kanya agatungurwa cyane ubona ko arakaye cyane ahari yarageze ngo ni amafaranga bamwongeye. Nuko muri ako kanya agataza rwose agiye kureba bya biryo ndetse n'ibindi bintu bari bamutumiye. Ubwo muri ako kanya wa mugabo arangije rwose agahita yihindukira wa mugore ari kumubaza ati none se kubera iki rwose uri gukora ibintu nk'ibi ngibi. Nuko wa mugabo ubona ko rwose ari umuntu mwiza agahita amubwira ati iyo umugabo wawe rero aba akiriho nawe yari kubikorera umukobwa we. Ubwo muri ako kanya wa mugore rwose ubona ko atungwa cyane agahita akomeza kutubwira ati uyu mugabo rero yari umugabo wa mbere ubashije kuba yamweka, ndashaka rero n'umuvandimwe wanjye w'umuhungu. Nuko muri ako kanya ukunguye wabidusangiza utwandikira muri komenti. Ikindi ntibagirwe like na subscribe nimba rugamije kuri iyi channel. Ikindi ntibagirwe no kuba wayisangiza inshuti zawe kugira ngo babashe kuyibona. Murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye King F, ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza.